Bisubiremo. N'amaperi wizera Imana. Nawe. N'amaperi wizera Imana. Yarinze, iyarinze. Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Oh, musubiremo. N'amaperi wizera Imana. Nawe n'amaperi wizera Imana. Nawe yarinze Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Rayon Sports murayikunda? Yego. Murayizi? Yego. Kugira ngo umenye Rayon Sports wayibwiwe n'iki? Kugira ngo umenye Rayon Sports wayibwiwe n'iki? Papa yayikuriyemo, natwe tuzi nanjye tugiye kubikuriramo. Namwe mugiye kuyikuriramo. Ibintu bivuze ngo wavutse usanga iwanyu papa wafana Rayon Sports. Nawe papa wafana Rayon Sports? Kandi twese turavuga. Neza. Yego. Amakuru yanyu? Ni meza. Murakomeye? Yego. Hano ku mucanga mwaje gukora iki? Mwaje gutembera. Hari akaririmbo numvise muri kuririmba, mukansubiremo, mujye mwakandirimbira nanjye numve. N'amaperi wizera Imana. Nawe n'amaperi wizera Imana. Nawe yarinze Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Musubiremo. N'amaperi wizera Imana. Nawe. N'amaperi wizera Imana. Yarinze, iyarinze. Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Oh, musubiremo. N'amaperi wizera Imana. Nawe n'amaperi wizera Imana. Nawe yarinze Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Rayon Sports murayikunda? Yego. Murayizi? Yego. Kugira ngo umenye Rayon Sports wayibwiwe n'iki? Kugira ngo umenye Rayon Sports wayibwiwe n'iki? Papa yayikuriyemo, natwe tuzi nanjye tugiye kubikuriramo. Namwe mugiye kuyikuriramo. Ibintu bivuze ngo wavutse usanga iwanyu papa wafana Rayon Sports. Nawe papa wafana Rayon Sports? Kandi twese turavukana. Mwese muravukana? Ayo urambeshya. Witwa nde wowe? Ishimwe Agiripine. Ishimwe Agripine. None se mwese umukuru ninde? Ni jyewe. Wowe nande? Hari n'undi. Wowe niwe mukuru. Uri mu rugo mukuru. Mwese se muri impanga? Hmm? Hari n'imfura yasigaye mu rugo. Ari n'imfura asigaye mu rugo. Mwese muravukana? Papa n'umwe na mama n'umwe? Se nimubeshye ko nzi ko muri ko mungana. Hasigaye mu rugo babiri. None se ko mungana? Mu rugo hasigaye. Niko, wowe ufite imyaka ingahe? 11? Ayo urambeshya. Wowe ufite imyaka 11? Afite 10 azize. Afite 10. 11. Afite 11. Wowe ufite ingahe? Imyaka 9. 9. Uyu ni mukuru kuri wowe? Wowe ufite imyaka ingahe? Wowe ufite imyaka 8. Wowe ufite ingahe? Tuzuza 11 muri uyu mwaka. None se uriya murangana? Muri impanga? Wowe n'uriya muri impanga? Uyu afite imyaka ingahe? 7. Wowe ufite imyaka 7. Nese mugenda murutana umwaka umwe umwe? Muri abana bangahe muri rwanyu mwese? Turabona 7. Mwese muri abana 7. Ubu ngo hano muri bangahe? 5. Muri 5. Abasigaye mu rugo ni bangahe? 2. 2. Bo bangana iki? Nibo bakuru kuri mwebwe? Hari umutoya n'undi mukuru. Bose ni abareyo? Ngo musubiremo aka karimbo rero dusoza. N'amaperi wizera Imana. Nawe n'amaperi wizera Imana. Nawe yarinze Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Ngo yego, n'amaperi wizera Imana. N'amaperi wizera Imana. Iyarinze Rayon Sports izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Akarimbo ni sawa cyane. Yes, bakunzi rero ba Zifu Media TV ndetse na Zifu Sport, nkuko rero mubibona turi ahangaha ku mazi, amazi ni ku Gisenyi, aho dusanze abana baje gutembera, ni ku mucanga, ni abana bavukana. Aba bana ngo baravukana. Bagenda barutana umwaka umwe, umwaka umwe. Rero ngo bavutse basanga iwabo bafana Rayon Sport, nabo rero niho bakurije urukundo rwo gukunda Rayon Sport, bituma nabo bafana Rayon Sport, bakunda Rayon Sport. Natunguwe rero no kumva bari kuririmba akaririmbo. Mu by'ukuri namwe mwumvishe akaririmbo keza kavuga ngo nta mu APR wizera Imana. Natunguwe cyane, bituma ngira amatsiko cyangwa se ngira ikintu nakita amatsiko yo kuvugana n'aba bana. Ese uru rukundo, iyi ndirimbo bahimbye, iyi ndirimbo yavuye kuki? Iyi ndirimbo bayikuye kuki kugira ngo bahimbe iyi ndirimbo? Bambwira ko mu by'ukuri aba bana kugira ngo bakunde ikipe ya Rayon Sport, bayihimbire indirimbo, ni uko aba bana bavutse basanga iwabo ari abareyo, ise na nyina ni abareyo. Rero byatumye nabo biyumvamo ikipe ya Rayon Sport, bavuka bafite, bakura bafite urukundo rwa Rayon Sport. Bivuga ko uyu munsi nabo ni abareyo, aba ni abareyo b'ejo hazaza. Aba bana bakunda Rayon Sport ku buryo bageze n'aho bayirimbira indirimbo. Ariko ko mwambwiye ko nta mu APR wizera Imana, kubera iki umureyo we yizera Imana? Umureyo we kubera iki yizera Imana? Kubera ko basenga cyane. Abareyo barasenga cyane. Ese aba APR bo ntabwo basenga? Bakina bavunana, siko barasenga. Aba APR bakina bavunana. Ubwo bivuze ko ariyo mpamvu badasenga, ko bakina bavunana? Ntabwo ariyo mpamvu. Nta nubwo ariyo mpamvu. Impamvu ni iyihe? Papa wawe yakwiye ko APR se atari ikipe nziza? Ka karirimbo ngo tukaririmbe nanjye turi kumwe. Ka karirimbo muba muri kuririmba, mukaririmbe. Ureba hano nawe, ngwino, ngwino, ngwino. Aryo ngo witwa nde? Igira neza Aribine. Igira neza Arubine. Arubine, ngo nawe rero ririmba, ririmba. Ngawe Arubine, ngo ni muririmbe nanjye noneho numve turi kuririmbana. N'amapezeri Imana nawe, n'amapezeri Imana yarinze Rayon Sport, izaturinda. N'amaperi wizera Imana nawe, n'amaperi wizera Imana nawe, n'amaperi wizera Imana nawe, yarinze Rayon Sport, izaturinda. N'amaperi wizera Imana. Yes, rero abo ni abana mu by'ukuri bihebeye ikipe ya Rayon Sport. Nari mbabonye, ndavuga ngo reka nanjye mbaganirize mu by'ukuri, kuko nk'abana bari gutembera ahangaha bagenda baririmba aka karirimbo, navuga ati ntabwo nanjye bagenda mu by'ukuri ntabasangije abakunzi ba Zifu Media TV ndetse na Zifu Sport. Reka rero mu by'ukuri mbashimire kabisa. Abana, murakoze cyane. Mugende mujye mu rugo rero, mujye kureba ababyeyi. Tuzasubira ubutaha.